mbese ubona ko ahubwo byabyara kandi kavuyo gakomeye. Ndavuga rero ngomba guca akavuyo. Akavuyo ndagaca gute? Nuko nshyiraho ikiguzi cya service. Cyane murabizi ko muri iminsi abantu bose bari kugenda bavuga ko hari ikibazo muri famiye, umuryango urimo urasenyuka, za divorce zabaye nyinshi. Ashobora no kuvuga ngarahukanye ariko agahita kodesha nawe kandi kazu hariya hepfo. Urumva ahantu agiye ntabwo agiye mu muryango. Mu mezi make yagera kuri abiri ashize mu mujyi wa Kigali hatangijwe sosiyete indangira umugeni Company Limited, akaba ari isoko riranga abageni mu Rwanda rigahuza umusore n'umukobwa, abashimanye bakaba batera intambwe bakabana, abagayanye buri mwaka akaguma ku isoko kugeza ubwo uwo yishimira nawe akamushima rimusanzeho. Ababyumva benshi birabatangaza bakagira ngo ni amashyengo, abandi bikabatera amatsiko. Ibi byatumye umunyamakuru w'IBICU TV anyarukiraho iyi sosiyete indangira umugeni Company Limited ikorera, maze aganira n'umuyobozi washinze iyi kampani yatangaje benshi kugira ngo amare amatsiko abakunzi ba IBICU TV. Abasaga 150 bamaze kujya kuri iri soko nk'uko twabitangarijwe na Maitre Dusabimana Vedaste mu kiganiro kirambuye yagiranye n'IBICU TV. Aratangira asobanura ibijyanye n'iyi sosiyete indangira umugeni Company Limited ndetse n'uburyo igitekerezo cyo kuyishinga cyaje. Ndangira umugeni Company iyi ni kampani mu namyite wundi mu mategeko y'u Rwanda hari kampani batigeze bategura kampani ziri social. Kampani ziri social bivuze kampani ziba zifite navuga ubushobozi, ziba zikora mu buryo bwo gushaka inyungu ariko zikaba zifite n'ubukuntu n'ibikorwa biri social zifasha societe. Kampani yacu rero muri mu rwego rw'izo kampani zishaka inyungu ariko ziri no mu rwego rwa sosiyali. Zifite ikintu zishaka guhindura kuri sosiyete. Icyo ngicyo rero nkurikije uburyo nabonaga sosiyete imeze muri iyi minsi, cyane cyane mu bijyanye n'umuryango, umugabo n'umugore n'abana, mu bijyanye na famiye, naje gusanga hakenewe ikintu nakita umuryango ufasha famiye, ufasha famiye kubaho neza no gutera imbere. Rero kubera mu kazi ka buri munsi umuntu abagenda ahura n'utubazo dutandukanye ariko cyane cyane nka focusinga ku bijyanye na famiye. Cyane murabizi ko muri iminsi abantu bose bari kugenda bavuga ko hari ikibazo muri famiye, umuryango urimo urasenyuka, za divorce zabaye nyinshi, abagabo n'abagore bari guhura n'ibibazo bitandukanye. Rero mu gitekerezo cyanjye nabonye yuko hari ikintu umuntu yafasha umuryango, mbona yuko hari umwimerere, hari umwimerere w'imyubakire y'umuryango wariho mu gihe cya kera uyu munsi utakiriho. Hari uburyo bwari buhari bwo gukemura ibibazo byabaga mu muryango mu gihe cya kera uyu munsi butakibaho. Ndavuga nti rero ndumva ashaka gutanga umusanzu wanjye ariko nka utanga mu bijyanye no kubaka umuryango. Rero nshingiye ku buryo kera byari bimeze, uko kera umuriye ibibazo byo mu muryango byakemukaga, ndavuga ngo iki kintu kigarutse hari ikintu kinini cyafasha muri iki gihe. Icyo rero navugaga ni uburyo mu muryango wa kera ababyeyi bari bafite uruhare rukomeye mu gukemura ibibazo bivutse mu rugo rw'abana babo bashyingiye. Muzi ko kera habagaho ikintu bita kwahukana uyu munsi kitakibaho, aho umugore yabaga yagiriwe na yahohotewe mu rugo akavuga ati reka mbe nduhunze, mbe mpaye umugabo umwanya wo kwisubiraho no kwitekerezaho, akagenda iwabo. Iyo yajyaga iwabo yaragendaga akababwira impamvu avuye mu rugo rwe n'icyamubayeho, iwabo bakababwira ati cara ahangaha tuzamenya impamvu yabyo. Wa mugabo nawe ntabwo yinangiraga umutima, ndavuga ngo abagore barahari hanze ahangaha cyangwa abakobwa beza ndazana undi, ahubwo yakoraga icyo bitaga kujya kugarura uwo mugore we, akajya kumucyura akamugarura mu rugo. Rero icyo gihe niho habaga gacaca ikomeye yo kuganira ku kibazo cyatumye umugore avi wabo kikaba cyaratumye ataba mu rugo rwe. Umugabo akisobanura n'umugore akisobanura, umunyamakosa akagaragara maho ngaho mu buryo bwa kivandimwe, bakagira uko bamuhana, ubundi umugore agasubira mu rugo. Iyo wowe ari umuco mwiza w'ibibazo gukemukira mu muryango kurenza gukemukira mu nkiko. Uyu munsi rero icyo kintu cyavuyeho,
ashobora no kuvuga ngarahukanye ariko agahita kodesha nawe kandi kazu hari ya hepfo urumva hantagiye ntabwo agiye mu muryango ntabwo agiye mu muryango ahubwo agiye dadongo yarangije gusenya urugo nta hantu wabuzi ujya kumubariza wagiye kuvuga utereka nge gu reka nge gucyura umugore ukabuzi kari wabo ukaba ari ujya kumusanga ubuze wajya gucyura umugore wahukanye akajya muri geto ntabwo byakunda rero maze gutekereza kuri icyo gikorwa cy'uburyo umuryango ufite ibibazo ariko byabuze na mvuga ngo bifite uburyo bwo kubikemura bugoye natekereje ko nashyiraho umuryango nashinga umuryango wa twasimbuza ababyeyi b'umubiri tukabasimbuza ababyeyi reka mbite nguki tubita batsindirana rero maze kumva ko bishobora kungora naravuza ntariko umuntu ashobora guhera hasi ashobora guhera hasi agatangirira ku ngo zigitangira gushingwa z'abasore n'inkumbi kaba wabaganirije mukaba mwumvikanye ibigiye gukorwa mukaba mwumvikanye ikigamijwe noneho wowe ukamufasha urugo rwe rukubakika rugakomera ariko ukamubwira uti nawe ufite inshingano nawe kuzagira undi muntu ubera umubyeyi ntekereza ko ibi bintu bajye bakora bya pare na marene byagakwiye kuba byiza ariko ibintu byose muri iminsi biri kugenda bizamo icyo nakita iterambere kurenza umumaro wabe natekereje ko twaba wenda abantu bakora ingo zirenze 50 zirenze 1000 ikaba ari groupe y'inini yingo ziyemeje kuba ingo z'intangarugero ingo zigaragaza ko kubaka urugo rugakomera bishoboka ingo zigaragaza ubundi ntabwo mu rugo ntabwo habura makimbirane ntabwo bibaho ko habura ikibazo mu rugo ahubwo ikikomeye cyane gituma ingo zisenyuka ni uburyo bwo gukemura ibibazo uburyo ibibazo bikemurwamo nicyo kibazo gikomeye rero numvishe bitankundira guhera kubakuze mpera kuri abo basore ndavuga nti ngiye kubahuza mukobwa n'umuhungu mukobwa n'umusore ariko mukubahuza nabitangiye ari ibintu ntashakamo amafaranga ariko mbona mbibogamize wasanga gufite ubusabe bw'abasore barenze 50 n'abasore 50 ushaka abashaka bakoka ariwo muri abasore 50 ugasanga n'abakobwa wenda nk'umubare nk'uwo ugasanga abamwe nabikinira abandi nta gahunda bafite yo kubaka mbese ubona ko ahubwo byabyara kandi kavuyo gakomeye ndavuga niyo ngomba guca kavuyo akavuyo ndagaca gute nuko nshyiraho ikiguzi cya service ariko ningurisha service ntari company byo bizitwa gute mu rwego ubwo natekera mu rwego rw'amateka icyo kintu kizabikiye sanga kitaba gifatika no bwandi ni byiza ko nafungura company rero iyo company ikaba ari kikora igafasha umuntu kumuhuza n'umukunzi yifuza hanyuma ariko tukongeraho na ya ntego yacu kugeza ubwo izasohoza dufite ingo zibanye neza tukaba tumira namwe n'abanyamakuru mukaganiriza izo ngo zikababwira icyo ndangira umugeni yabafashije twatangiye twishyuza amafaranga 5000 ariko tuje gusesengura dusanga ya amafaranga 5000 hari n'ubundi abantu bayatanga babona ko ari make agakina nayo akayatanga waza gusuzuma ugasanga nyine nawe yari umuntu ushaka kwiryohereza uri kubeshya ndavuga ni nayo reka tuyavaneho kwemeza ko dushyira amafaranga 10,000 hagati 10,000 n'20,000 ayo mafaranga agamije gukuraho akavuyo mu bantu kuko kwaka serivisi utayikeneye ikindi agamije natwe kudufasha gukurumva ntabwo ibikorwa dukora bikeneye airtime bikeneye kwishyura biro dukoreramo bikenewe n'umukozi uhoraho ugomba kurebera ibyo ngibyo nyine akaba yakakira abantu batugana urumva rero bigeneye bizaca ko kavuyo binadufashe natwe gukora iyo mirimo twiyemeje najya mudusobanurire abadukurikiye bigenda bite kugira ngo umusore cyangwa se umukobwa abe yabona umugeni muri kampani yanyu biroroshye ntabwo bigoye umusore cyangwa umukobwa
wifuza umukunzi icya mbere aza kuri ofisi yacu iyo ataba ubukubera ko dufite ofisi muri Kigali gusa biragoye ko uwo muntu ara yatugeraho niyo mpamvu twifashisha WhatsApp na email umuntu wifuza umugeni aratwa araza akadusanga kuri biro cyangwa akaduhamagara kuri telefone cyangwa tukavugana kuri WhatsApp tukamuhereza fiche yuzuza iyo fiche bigaragaza imyirondoro ye ikanagaragaza na kondisiyo z'umukunzi yifuza ibyo ibyo yagenda bati ndashaka umuntu w'inzobe muremure se mugufi wiza amashura ya utuntu mutwe hanyuma ngo ngubwo iyo ibyo byose bibaye kwiyandikisha agatanga nibyo byose nkenerwa mu muhuza gute no mugenzi iyo umaze kuzuza fiche uhita wishyura amafaranga ya service yishyuzwa mbere none icyo dukora twe tuguhuza n'umuntu wenda ku kigero cya 90 wujuje condition ushaka ubwo tuguhuza n'abantu iyo umwe byanze tuguhundi nukuvuga twe turabaho dufata telefone yawe tugafata niye none twamara kubona umuntu muhuje tukabaganiriza mwese aduti hari umuntu ndi dufite hano ufigujuje condition za usaba ukagira ibyo tubaze iyo bihari cyangwa ukatubwira uti munyereke ifoto ye ntabwo tujya twakabana amafoto ubwo biba ngombwa ko tumusaba tuti ushobora kuduha ifoto yawe tukagira umuntu tuyereka kugira ngo akumenye akayiduha iyo atayiduhaye tubwiraho ndi tuti rero atubwiye kari buyikwihere reka tuguhe nimero ye muvugane noneho akavuga akareba ifoto ye yamara kubara avuga ati ndabona nta kibazo twaganira ndabona nta cyo twaye kwisura namwemeye okay ati muwe muganira muzatubwira uko byagenze okay eh ashobora kuganira bagera agatahubwira ati oya ati numvisha atazi cyashaka numvisha atazi cyashaka turabwira tuti okay nta kibazo ubwo nyine ntabwo urukundo rwanyu rushobotse tuzagushakira undi turongera nawe tukazamushakira undi kugeza kuri batanu byo nibisanzwe mu rukundo umuntu ashobora kubonana n'undi bakamenyana ariko ejo ntibyemere eh bibaho rero iyo aba muri batanu buzemo numwe icyo gihe aba yinaniwe arongera akaduha andi mafaranga ya service turavite abagabo n'abagore abasore n'inkumi abakobwa batarabyara abafiyemere abantu barahari hari nabandi abantu akenshi abantu mbona ba do hari abantu bundi babasanzwe bagoye mu buzima nk'abantu wenda bafite ikibazo cya VIH urumva ashobora kuba ari n'umukobwa afite abantu benshi bamuterita ariko agatinya kumusobanura icyo kibazo afite haba ati nimbi mubwira biragenda bite rimwe na rimwe akagumya nabenga atari uko adashaka kubaka ariko yumva icyo kibazo kigoye kuri we ariko nk'iyaje wacu arabidusobanurira tukavuga tuti nta kibazo nitubona wa muntu arabamaze guhuzwa afite ikibazo nk'icyo akaba afite icyo kibazo cya VIH tukabona n'undi bahuje tukabahuza kandi bikagenda neza abantu rero barahari imibare iri yiyongera turi hafi kugera mu 150 nabwo ari bake ubwo n'abasore hari abantu bashobora wenda kubyitiranya wenda bakabifata nabi nk'icuruzwa ry'abantu abantu benshi niko babitekereza ariko icuruzwa ry'abantu sinzi niba wenda ndi bujye mu by'amategeko avuga ariko nibyo byafasha cyane icuruzwa ry'abantu ritandukanye cyane nibyo turiho dukora kuko twebwe ntabwo tugurisha abasore nta nubwo tugurisha abakobwa twe ducuruza service ducuruza ni ukuguhuza n'umuntu igiciro dufite ntabwo ari cyo kuguhuza n'umuntu ni cyo kuguha service ni cya service ni service dutanga mu mategeko y'u Rwanda hari itegeko rigenga ibijyanye rihana ibyaha bijyanye n'icuruzwa ry'abantu reka mbabwireho duke cyane hano baravuga ngo icuruzwa ry'abantu ni igikorwa cyose gikozwe n'umuntu hagamijwe gushaka inyungu uha cyangwa ushakira undi akazi utwara wimura uhisha cyangwa wakira undi muntu hakoreshejwe
ibikangisho imbaraga cyangwa ubundi buryo bwose bw'agahato urumva ni ibintu ukoreye umuntu atabishaka umushaka binyungu wowe ushyize hagahato ushyize imbaraga zawe service yacu rero ni umuntu uyishaka ni uza eh bavugamo ibintu byishimuta bavugamo gukoresha uburiganya bavugamo gukoresha ubushukanyi none bajya babikora mu bihugu bakavuga ngo umuntu bamujyanye wenda ndavuga ati twakuboneye akazi wenda mu gihugu runaka bakamujyana wazingagiye mu kazi agera bakavuga ati rero amafaranga kuvana iwanyu akugeza hangana imiliyoni 30 ugomba kuyishyura uzayishyura ute bagita bamujyana mu buraya bati buri munsi nuko ugomba kutwishyura urumva uwo muntu agiye mu kazi adashaka kandi bamujyanye bakoresheje uburiganya we yarazi ngo agiye mu bintu bizima ntabwo rero twebwe na niyo mpamvu twakuye ikintu cyo kuvuga ko umuntu twamujyana twamuhuza n'umunyamahanga twamuhuza n'umunyamahanga naratekereje cyane urabona ibi bintu bya dating website zishobora guhuza abantu bo mu bihugu bitandukanye naratekereje mbona nayo yafasha ariko ngendeye ku muco nyarwanda umuntu wakwemera kwishora ifoto y'ijyari ya kuri website umuntu wese akamubona ngarashaka umukobwa cyangwa umusore ntabwo bigoye biragoye ikindi kintu bavuga kijyanye n'icuruzwa ry'abantu igikorwa cyose gikozwe n'umuntu wese uhakazi utwara wimura ucumbikira cyangwa wakira umwana hagamije kumushaka inyungu urumva babana jwa kwati uwo mwana umwana w'imyaka mikeya umwana bivuze umuntu utarageza imyaka 18 mu mategeko y'u Rwanda ubyo iryo ni itegeko ni code penal ariko iryo umurimo rizamara rikagera kuri 18 kuwo muntu aba 16 kuwo muntu yagerageza agakora iryo umuryango rikagira 21 karibwo yagakwiye kuba yubaka ariko ubundi ifatizo ryanya ryo ni 18 noneho rero uwo muntu uri munsi y'imyaka 18 bakamutwara bagamije kumukoresha imirimo runaka hari n'ujya mu kigo cy'imfubyi bavuga ati ndashaka umwana nyamara yabuze uwo yirirwa akoresha imirimo ye mu rugo nicyamuzaniye ibyo rero nibyo bita icuruzwa ry'abantu harimo no kuba umuntu wamujyana wakungukira mu mibonano mpuzabitsina y'umuntu ugakomisiyona indaya nacyo nicyagihanwa n'amategeko y'u Rwanda mu byo dukora rero ntabwo ari icuruzwa ry'abantu ntabwo ari icuruzwa ry'abantu kuko ni serivisi tubaha kandi serivisi igamije kuba ku muryango nyarwanda ndumva nta hantu bihuriye no gucuruza abantu icyo twabwira abantu serivisi yacu ni serivisi ikorwa mu ibanga ni serivisi ikorwa mu ibanga nshatse kuvuga ku mwirondoro w'umuntu aduhaye nta wundi muntu tuha ntabwo tutangaza mu binyamakuru cyangwa kuri social media namwe nubwo mwadusuye mwabonye ko nta numwe twaberetse biba ari ibanga rero icyo nicyo cya mbere ikindi serivisi yacu turagerageza kugira ngo abantu bose bayibonemo nubwo twashyizeho icyo giciro kiri kuri ayo ngayo nabwo icyo tugamije cyane ari amafaranga ariko nanone adufasha kwidentify abantu abantu bafite ubushobozi buke bitewe n'akazi bakora bitimvuze ngo bitewe n'akazi bakora ashobora kuba wenda ari umunyonzi ashobora kuba ari umukarani cyangwa undukora kandi kazi koroheje nabwo yatinya kugana serivisi zacu nabwo yatinya kugana serivisi zacu twamufasha akazi abatagafite oya nabwo twita ku kazi ahubwo icyo tugamije hanini ni ukugira ngo twubake wa muryango nababwiye wa muryango munini uzavamo ingo z'intangarugero zizaba zifite akamaro ko gufasha izindi kugira ngo zikomere kandi zibe zubakitse abantu bataza aho duherereye dufite ofisi yacu iremera ku cyamitsingi tukagira n'ishami ryayo hano mu mujyi imbere ya Yamaha rero abantu babishaka badusura tukaganira dukoresha imeri ndangira umugeni @gmail.com undangira umugeni amagambo yose nta nyuguti n'imwuri ukayandika abantu no kuri nimero za telefone zose ziba no kuri WhatsApp
ni 0 7 8 4 46 46 41. Kugeza ubu iyi sosiyete ndangira umugeni Company Limited narugo na rumwe rubaka ngo bashakane, ariko ngo bakaba bamaze guhuza benshi, ngo bakaba biziye ko mu misiri imbere bazashyingira bahuje ari benshi. Abayo Minani John, IBICU TV, i Kigali.